Muganira babiri, muhaguruke mumbwire icyo mwiratana mwebwe babiri, madamu n'undi. Muhaguruke mumbwire mwiratana iki, mugira iki. Murakoze. Mu by'ukuri nta kintu dufite cyo kwiratana, hari akazi kenshi dufite ko gukora kugira ngo dukomeze twubake igihugu cyacu. Mubuzwa n'iki? Ibyo dukeneye byose turabifite, ni ugukorana tugakorera hamwe dufite. Mubuzwa n'iki rero? Ibyo mvuga niba atari icyo navugaga cya mbere cy'imico mibi n'ubwirasi, mwabuzwa n'iki? Ntacyo mu by'ukuri, ni ukugira guca bugufi tugakora dukorera Abanyarwanda kuko ari igihugu cyacu. Cyangwa mukabireka mukajya mu bindi, ntimwangize igihe cy'abantu, mukigera mu bindi byanyu bibaha ikuzo, bibaha kumera uko mushaka. Ntabwo tuzabipfa. Ariko niba mwemeye kugira ngo mugiye mu nzego z'ubuyobozi, mugiye nta kuntu mwahunga kugira ngo mukore ibintu uko bikwiye kuba bikorwa, ntabwo bishoboka.